Ndabasuhuje cyane bakunzi bacu. Abagabo babiri bahetse indogobe baragenda bageze mu nzira bahura n'abandi bantu. Barabareba, barabitegereza, bumiwe bifata mu myanya ndangakumiro. Bati mbega ibigabo by'ibishwi we! Batubuze kabisa, aho kugira ngo indogobe ibiheke byahisemo guheka indogobe ari byo. Batirisi barabandi. Ese wowe uri mu rugendo rwawe neza cyangwa baragukobye icyerekezo cyawe? Ntuzigere wibwira ko kugera kure mu buzima ari iby'abanyamahirwe gusa cyangwa abantu bagomba kubikomera amashyi. Never. Uzabaze benshi bageze kure mu bushorishori bw'ubuzima bahereye ku ntambwe imwe. Ibuka gukora subscribe, niba utarayikora birumvikana, ujye ugerwaho n'ibiganiro bica kuri uyu muyoboro. Kugera kure mu buzima ntabwo ari iby'abanyamahirwe gusa, ahubwo ni iby'abantu bihanganira inzira z'inzitane, kabone n'ubwo inzira yaba ndende cyane, ariko wibuke amaherezo y'inzira ni mu nzu. Kimwe mwese mudukurikira, ibere ryabonye jire horana umugisha wa kibyeyi. Iyi ni Baho Wiga TV, icyarimwe ikaba na radio, biterwa n'amahitamo yawe. Icy'ingenzi ni uko dukurikira kandi tubiha agaciro cyane. Uyu munsi turavuga ku bintu biranga umuntu uzagera kure mu buzima. Muri kumwe na mwarimu Isaac watangiye abibwira. Umuntu uzagera kure mu buzima ntabwo ari wa muntu ari we wese. Oya, ntabwo ari wa wundi uba muri yagapfe, nta nubwo ari nyamugirya nini. Ahubwo ni wa muntu mu mibereho ye utajya yirengagiza intego ye, kabone n'ubwo abandi bose bamuseka bakamukwena bakamuryanira n'inzara. Reka dutange urugero. Ku banyuze mu ishuri n'abakunze kubayo, mwakunze kumva abanyeshuri baseka umunyeshuri mugenzi wabo wakundaga kwiga cyane. Umwe wasubiragamo amasomo kenshi inshuro nyinshi, aho ari hose akaba atembana ikaye. Hari ababyukaga kare imbere y'abandi, ibi twabyitaga gutera indoha. Uyu munyeshuri yahoraga ashaka uwamusobanura ibyo atumvise, cyane cyane byamucitse mu gihe mwarimu yabaga asobanura mu ishuri. Abatabaga bazi intego bagenza ku ishuri baramusekaga ngo ariko kanaka akunda kwiga wa. Nyamara uburyo kwiga cyane ni ngombwa, ndetse umunyeshuri wiga cyane burya bakwiye amashimwe. Ubundi se umunyeshuri utiga cyane twamushima? Niba duseka uwiga cyane, ubuse dushima utiga? Uyu munyeshuri mu kudatezuka ku ntego ye, cyane cyane mu gusobanuza ibyo atumva neza, uko byamera kose, nyuma y'igihembwe cyangwa nyuma y'umwaka yatanaga umusaruro umukwiye kubera yuko yashishikariye intego ye, agasobanuza ibyo atumva neza. Umuntu uzagera kure mu buzima ni ukomeza gukora kabone n'ubwo we nta n'uwamushima. Ntabwo dutegereje gukora neza kugira ngo badushime, nawe ntuzabitegereze. Kuko benshi hari igihe ujya kwiga, urugero, hari igihe umuntu ajya kwiga akuze, abantu bakamujyanira n'inzara ngo ese uriya yahenetse mu biki. Umuntu yatangiye bizinesi, hari ababyitegereza ngo uriya azahomba bose babireba. Abantu niko bamera, gusa menya intego yawe. Kurikira intego yawe utazuyaza, ntusabwa kureba ku ruhande, ntugateze uko utararasa intego yawe. Umuntu uzagera kure mu buzima ni wundi wemera kwiga mu gihe abandi banze kwiga, ni uwemera gukosorwa mu gihe abandi birata bakazamura intugu rimwe na rimwe nta n'icyo bazi. Umuntu uzagera kure mu buzima ahora yibuka ko inzira ndende itangirana n'intambwe imwe rudori, igatangira urugendo kandi rw'inzira ndende cyane, ariko bikazasoza inzira yoshijwe. Uyu muntu ntatinya gutangira, ntatinya gutsindwa, ntatinya gutakaza igihe cye ku kintu cyiza, kuko azi ko buri munsi intambwe imwe imwegereza aho Imana imushakira.
none se wowe uri mu rugendo rwawe neza cyangwa baragukobye uta icyerekezo cyawe? Uracyafite icyizere? Hari umugabo n'umuhungu we bafashe indogobe bashyira nzira bakora urugendo. Umuhungu ayicaraho, se ayigenda inyuma yishoreye. Bageze imbere bahura n'abantu, baravuga bati mbega umuhungu utagira isoni, aricaye yaragamitse ku ndogobe se agendesha amaguru di. Bageze imbere gato umuhungu ayivaho, isa yicaraho bashyira nzira. Bagera ku bandi bantu, baravuga bati mbega umusaza udakunda umwana, yicaye ku ndogobe umwana ahata inzira ibirenge. Bageze imbere bombi, bicara ku ndogobe irabaheka. Barakomeza bahura n'irindi tsinda ry'abantu, barabakwena cyane, indogobe igira ubwoba. Bati mbega abantu batagira impuhwe, baravuna umugongo w'indogobe rwose. Ubu si indogobe ntiyavunikiye koko? Bageze imbere barururuka, baruhuka gato, baheka indogobe ku bitugu, hogi hogi. Barakomeza bahura n'abantu, babakubise amaso, babaha inkwenene. Bati mbega ibigabo by'ibishwi, batubuze kabisa, bihetse indogobe aho kugira ngo indogobe ibiheke ari byo. Bagwa mu majuni. Ese wowe nkubaze, iyo uza kuba aba bagabo, ndavuga uyu mugabo n'uyu mwana, wewe wari kubigenza gute? Abisi niba nta munoza kabisa. Isomo ry'iyi nkuru, nta na rimwe uzashobora kunezeza abantu bose, habe. Ibyiza mu buzima ni ugukora icyo uzi ko ari cyiza, utitaye ku magambo y'abantu. Niba ari yego, komeza inzira watangiye, kuko uzagera kure heza. Byose birashoboka. Iyi ni Baho Wiga TV. Niba wakunze ikiganiro, wibuke gukora subscribe, ukore like, kora comment, kora share, dukomeze twagura uyu muyoboro twunguraniraho. Ndabashimiye cyane bakunzi bacu, ibiganiro nk'ibi nakagaruka. Mwakoze cyane kubana natwe.